Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu, turabifuriza ibihe byiza aho muri hose, haba mu Rwanda no hirya no hino ku isi. Ikaze muri iki kiganiro aho tugiye kuganira ku ngingo zikurikira: impamvu n'ingaruka z'ibitero by'intambara yatangijwe ku itariki ya mbere Ukwakira umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda, ku kiraswa ry'indege yahitanye abari bayirimo, byakurikiwe n'ubwicanyi ndengakamere kugeza ku kigero cya jenoside mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Iyo ni indege yari itwaye ba perezida Juvenal Habyarimana w'u Rwanda na ba perezida Cyprien Ntaryamira w'u Burundi, n'abo bari kumwe bose muri iyo ndege. Kuki nyuma y'iyo ntambara na jenoside ibihe byakurikiyeho bisa nkaho nta nyigisho byasize ku banyarwanda? Kuko ibibazo biriho, abantu benshi bakunze kubigarukaho bavuga ko biterwa ahanini no kuba nta nyigisho ibyo byose byasigiye abenegihugu. Abanyarwanda bashyiraho gute inzego z'ubutegetsi zatuma babana neza kurushaho mu gihugu cyabo? Umutumirwa rero dufite ugiye kuduha ibitekerezo kuri izo ngingo zose akaba ari General BM Emmanuel Habyarimana. Turagusuhuje, tugiye kuganira mu gihugu cy'Ubusuwisi. Muraho murakomeye? Muraho urakomeye Jean Claude Murindahe. Ya rwose rero natwe ino turi amahoro. Wakoze kwigomwa uyu mwanya, ziriya ngingo zose maze kuvuga, igihe nikidukundira uyu munsi turaziganiraho uko zakabaye, ariko nibiba ngombwa ko hariyo ufataho umwanya kugira ngo usobanure neza, noneho tukabona igihe twateganyije n'igihe ufite kirangiye, izindi twazaba tuzireba ikindi gihe. Abadukurikiye turizera yuko baza kubyakira neza. Inshuti mudukurikiye rero, wenda hari abatazi neza umutumirwa wacu, none ndagira ngo mbabwire ko General BM Emmanuel Habyarimana yabaye minisitiri w'ingabo asimbuye kuri uwo mwanya General Paul Kagame wari umaze kuba perezida wa Repubulika hari mu mwaka w'ibihumbi bibiri. Mbere yaho yari umunyamabanga wa leta muri iyo minisiteri, aho yari yaranabaye umunyamabanga mukuru wayo. Mbere y'uko FPR ifata ubutegetsi yari umwe mu basirikare bakuru babaye ndetse no mu bikorwa bya gisirikare, cyane cyane mu gice cy'Umutara. Akaba rero afite impamyabushobozi yo mu rwego rwo hejuru yo mu ishuri rikuru rya gisirikare ryo mu Bubiligi, aho yavanye urwego rw'ikirenga mu kuyobora ibya gisirikare kugeza ku ntera ya Etat Major, icyo bita mu Gifaransa Brevet d'Etat Major BEM. Mbere yaho yari yarize mu ishuri rikuru rya gisirikare i Kigali ESM, École Supérieure Militaire. Afite n'impamyabushobozi y'ikirenga doctorat yakoreye i Lyon ino mu Bufaransa mu bijyanye n'umutekano mpuzamahanga n'ingabo z'igihugu. Yanaminuje kandi mu ishuri ryo mu Busuwisi mu bijyanye na politiki, ubukungu n'imibereho y'abantu. Muri iki gihe nk'uko nabibabwiye mu ntangiriro, atuye muri icyo gihugu cy'Ubusuwisi, aho yahungiye nyuma y'ahagiriye ikibazo cy'umutekano we mu Rwanda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu. Muri iki gihe General BM Emmanuel Habyarimana ni perezida w'ishyaka CNR Intwari. None nkaba rero nagira ngo muri aka kanya, nyuma y'uko abantu bamaze kumva umutumirwa wacu uwo ari we, biranadufasha nyine, biratuma biyumvisha impamvu umutumirwa nk'uyu ashobora gutanga ibitekerezo ku ngingo zifite uburemere nka ziriya. Tugiye rero guhera kuri ya mbere y'impamvu n'ingaruka z'ibitero by'intambara yatangijwe ku itariki ya mbere z'ukwezi k'Ukwakira mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda, kugira ngo twumve umugabo w'inararibonye icyo yasangizaho abadukurikiye mu bitekerezo. Mbere ya byose ariko, General BM Emmanuel Habyarimana, tuganiriye turi mu kwezi kwa kane, wenda wabanza ugafata umunota umwe mbere yaho hari icyo uvuga kuri uku kwezi, aho hashize imyaka 27 Abanyarwanda by'umwihariko muri uku kwezi bongera bakibuka bakazirikana bakunamira inzirakarengane zishwe
ndamutse abatwumva bose n'abazatwumva mu gihe kizaza. Muri iki gihe cy'ukwezi kwa kane ni ukwezi nk'uko abanyarwanda babizi kw'icyunamo. Icyunamo gikurikiranye cyangwa se aho abantu bibuka abantu b'abanyarwanda, abenegihugu cy'u Rwanda, ndetse harimo n'abanyamahanga bagiye bari mu Rwanda barimbuwe batazi impamvu, bamwe bazira ubwoko bwabo, abandi bazira ibitekerezo byabo, abandi bazira amadini, abandi ndetse bazira n'ibyo bari batunze. Ukabona rero ni ikintu gikomeye cyane cyo kugira ngo abanyarwanda twese twibuke abo bose, abo benegihugu bose bapfuye mu maherere, u Rwanda rugatakaza abana barwo bagera kuri miliyoni, kandi ruhereye ku b'ingenzi, kuko nk'uko nabivugaga, bamwe abenshi muri bo wasangaga ari abapadiri, abasenyeri, ari abantu b'imari, b'abashoramari, abaprofeseri, abapadiri, abapasiteri n'abandi baturage bose bari ku misozi, aho bakoraga imirimo yabo ya buri munsi y'ubworozi no guhinga. Mbese igihugu cy'u Rwanda gicura umuborogo. Ni ngombwa rero ko tubyibuka, ni ngombwa ko twifatanya na buri wese mu cyubahiro cye, ariko tukabyibukira hamwe turi nk'abanyarwanda, kuko nibyo bizatuma dufata ingamba zizatuma dushobora kugera ku Rwanda rufite umutekano urambye n'iterambere rirambye. Nkaba rero nifatanyije n'abandi banyarwanda bose aho bari hose, ari mu Rwanda, ari mu bihugu bya Afurika, ari mu bihugu by'inaha mu Buraya n'ahandi hose ku isi, kugira ngo twibuke abo bose, abantu bacu, abanyarwanda bacu, abenegihugu cy'u Rwanda, ndetse n'abariya navuze b'abanyamahanga bagiye babigwamo, kugira ngo tubibuke rwose, turebe ukuntu twababwira ko ibyo baharaniye, ukuri baharaniye, ibitekerezo byiza baharaniye, ubwitange bari bafite, tuzabukomeza kandi tugahora tubibuka. Murakoze cyane, ubwo twaza gukomeza. Urakoze kuri ubwo butumwa bujyanye n'uku kwezi kwa kane turimo, bikaba rero nyine binahuriranye n'izi ngingo tugiye kuganiraho, duhereye kuri iriya ya mbere, impamvu n'ingaruka z'ibitero, intambara yatangijwe mu mwaka w'1990, hari ku itariki ya mbere z'Ukwakira. Abantu nyine banakunze no kuba bita iyo ntambara intambara y'Ukwakira. Uwari mu gisirikare, uri muri ba ofisiye, ni ukuvuga abasirikare bakuru, ni ukuvuga ko ni ibintu uziho byinshi. Akaba rero ari akanya ko kugira ngo rwose usangize abantu ibitekerezo nk'umuntu w'inararibonye, nk'umuntu utarabisomye mu bitabo gusa, nk'umuntu utarabibwiwe ngo ubyumve mu matwi gusa, ahubwo kubera ko hari n'ibyo wiboneye, hari n'ibyo wabashije wowe, uretse no kubibona n'amaso yawe, ahubwo hari n'ibikorwa bijyanye n'ibyo ngibyo bikubiye muri iriya ngingo ya mbere. General BM Emmanuel Habyarimana. Urakoze. Nanone ni byiza ko wazanye izi ngingo, kuko mu by'ukuri iyo umuntu yiga intambara, uretse n'iy'u Rwanda, ukiga intambara y'isi, ukiga intambara z'abanyamerika za secession, ukiga intambara zagiye ziba ku isi kuva isi yabaho, iz'abaromani, ikintu cya mbere ugomba kwiga ni impamvu. Impamvu babyita mu gifaransa les causes. Hari impamvu za kure n'impamvu za vuba, les causes lointaines et les causes immédiates. Ikindi wiga mu ntambara, iyo wiga iyo ntambara runaka, wiga uko déroulement, niko babyita, uko byagenze, uko ibintu byagiye bikurikirana, za bataille, za les phases tactiques, byose ukabyiga, ukavuga uti byagenze bitya aha n'aha iki gihe n'iki, hanyuma yaho birongera bigenda gutya aha n'aha iki gihe n'iki. Ibyo ntabwo ari byo turi bubiganireho, kuko bihora bivugwa n'abandi benshi. Ukongera ukiga ingaruka, iyo bita les conséquences. Les conséquences nazo iyo abantu batabyitondeye
zituma igihugu impamvu icyo bita amakimbirane yateye intambara cyangwa impamvu zayiteye zisa nk'izibitse bikazongera bikagaruka, ugasanga rero umutekano urambye ntawo uhari. Nicyo gituma mvuga nti ni byiza kuba wavuze uti twige ku mpamvu, twongere twige no ku ngaruka, ibyo bita les conséquences. Conséquences zituma abantu bareba uko bakongera kubaka. Nabyumvise no mu kibazo cyawe cya kane uvuga uti byagenda gute. Buriya rero bijyanye n'ibyo bya conséquences. Ku bijyanye na biriya by'impamvu nk'uko nabivugaga, ntabwo ndajya mu mpamvu za kera cyane, twagiye tubiganiraho. Ndagerageza kuvuga impamvu zo muri 1980 irangira ndetse na 1990 kugeza igihe intambara yatangiriye ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 muri 1990. Impamvu ziriya ntambara mu gihe gishize abantu benshi bashatse gushishoza no gusesengura, kandi n'ibikorwa bikomeze kugenda bikurikirana birazerekana ko habaye impamvu, hari impamvu icyo bita impamvu mediatique d'apparat, mu kinyarwanda bavuga uti ni impamvu zari zigenewe kubwirwa abantu, kwerekanwa, zasobanuraga impamvu iyo ntambara yabayeho. Nko muri kiriya gihe cy'ukwakira intambara itangira, FPR itangiza intambara yavugaga ko impamvu nyamukuru ari ikibazo cy'impunzi, yashakaga ko gikemuka, ko cyari cyarananiranye. Ikavuga iti ntabwo byumvikana ukuntu abantu bari kumara imyaka n'imyaka mu mahanga kandi bafite igihugu cyababyaye. Ubyumvise muri rusange usanga iyo mpamvu yaba yumvikana. Utangiye gusobanura ukuntu abantu bagiye mu buhunzi, ukuntu leta zabyifashemo, aho wenda wagira ukundi ubibona, ariko iyo mpamvu yo uyerekanye utyo irumvikana. Vute abantu babujwe gutaha iwabo, none igihe kirageze kuko ntibagomba guhora batagira igihugu kandi bafite igihugu cyabo. Wahita ubyumva. Bikajyana n'ingingo 8 bavugaga, bavuga bati gucyura impunzi, demokarasi, ukwishyira ukizana, mbese ibintu bisanzwe abantu bose, igihugu icyo ari cyo cyose cyagombye kugeza ku bene igihugu. Birumvikana. Kandi bikajyana n'uko muri biriya bihe hari inkundura ya demokarasi yari ikurikiranye n'uko bariya urukuta rw'i Berlin rwari rumaze gusenyuka, noneho n'ibihugu byinshi cyane cyane byo muri Afurika bitangiye kuvuga ko bigomba, abayenegihugu basaba ko ibihugu bigomba kwigenga, kugira ubwigenge, kandi n'abenegihugu bakishyira bakizana bakisanzura. Byarakubitanye rero, abateguye iyo ntambara ngira ngo bahisemo n'igihe cyiza. Navuga ko iyo ari impamvu mediatique, impamvu yo kwerekana ya politike rusange yari FPR yari ifite, ishaka kwereka ari impunzi, ari mu gihugu, ari n'amahanga. Hakabaho indi mpamvu iyo bita la cause réelle, ariko babyita ngo réelle, officieuse, itagaragara, itavugwa, kandi nyamara ariyo ikomeye. Iyo mpamvu nicyo gituma nishimiye ukuntu wateguye iki kiganiro. Nkunze kubivugaho, hari n'abandi babivugaho, ariko ni ngombwa ko iyo mpamvu duhora tuyivugaho buri gihe, kugira ngo abenegihugu cy'u Rwanda bazayumve, kuko niyo nzira yonyine izatuma tujya muri kiriya kintu wavuze cya nyuma cyo kureba ko ibintu byagenda gute kugira ngo abanyarwanda babane, bakore igihugu kibakwiriye gitunganye. Iyo mpamvu rero nk'uko wabivugaga yari ijyanye n'imigendekere n'imiterere, icyo bita dynamique géopolitique, imiterere n'imihindukire ya za politike y'ibihugu bituye isi, cyane cyane biriya bihugu by'ibihangange. Nk'uko bivuga guti, urabona ibihugu by'ibihangange duturutse kureho gake, twavuga ko nyuma y'intambara ya kabiri
ibihugu byatsinze intambara ari abanyamerika. Iyo mvuze abanyamerika ubwo wumva n'ibihugu byari satelite biba biri iruhande rwayo nka Canada, Australia, Nouvelle-Zélande. Inyuma yaho ndetse muri za 80 hariho na Israel yaje kwiyongera muri icyo gice cy'ibihugu by'ibihangange ku isi. Abandi bari batsinze intambara ni Abarusiya. Ubwo batsinda yari URSS, yari ibihugu by'Abasoviyete, Union des Républiques Socialistes Soviétiques. Abandi bari batsinze intambara ku buryo butavugwa cyane ariko kandi buri bwo ni Abashinwa, nacyo urumva ni igihugu cy'igihangange. Abandi bari batsinze intambara mu bihugu by'i Buraya buriya ni Ubwongereza, kuko Abadage bagerageje kujya gufata Ubwongereza ariko ntibigeze babishobora, ariko wenda hanini ni uko bakoranaga n'Abanyamerika. Ibyo bihugu rero byatsinze intambara byose uko bingana ntabwo byari bifite ibihugu bikoloniza muri Afurika, ari nabyo byari bitsinze intambara. Kandi iyo ntambara, kubera iyo ntambara byari bitangiye kugaragara ko Afurika irimo ibintu byinshi bikenewe mu bukungu. Urabona ko na bombe n'iriya ntuza gisasu kirimbuzi, bombe atomike bateza Hiroshima za Nagasaki, uranium yabikoze yaturutse mu Yapani. Hariya za Hiroshima na Nagasaki muri Yapani. Uranium yabikoze bari bayivanye Shinkolobwe ni Kongo muri za Katanga. Niho biro byatumye bavuga batari ko tubona cyane cyane kubijyana n'akarere kacu k'ibiyaga bigari, ubwo biragenda byo tutera impamvu ya iriya ntambara y'u Rwanda, bati kiriya gihugu cya Kongo gifite uranium. Ubwo ni muri ibyo bihe byo muri nyuma y'intambara mu mwaka w'1950-60 ko biriya bihugu ari byo bifite ibyo bintu, bifite cuivre, bifite iki, bihinga, bifite ubutaka bwiza bwera, none bikaba bifitwe na biriya bihugu byatsinzwe intambara, Abafaransa, Ababiligi, abo bose, Abahorande n'iki bose baraniwe kurwana, turabareka bagumane biriya bintu. Nibwo rero bavuze bati ibyo bihugu bigomba kubona ubwigenge. Ari Abarusiya bashaka ibyo bihugu bibona ubwigenge, ari Abanyamerika nuko n'Abashinwa ndetse. Noneho ubwigenge buza kubaho muri za 60, ariko mu by'ukuri si uko bari bakunze ibyo bihugu, ahubwo bari bafite indi gahunda yo kuvuga biti babivemo, natwe tuzajeyo tujye gukontorora biriya bintu, ariya amabuye y'agaciro, buriya bukungu buri mu karere, amakawa, ibiki byose bihingwa, koto n'ibiki byose na za kakao. Ubwo rero Abanyamerika kuva kera bumvaga Uburayi ari ibihugu bikomeye, ibyo bise terre d'origine, aho baturutse. Abenshi bagiye bajya no muri Amerika ari babaciye repirite n'abaki, noneho baza gukora guerre d'indépendance, baza gukomera kurusha Abanyaburayi. Bakomeye kurusha Abanyaburayi igihe bagabanaga Afurika mu 1885 i Berlin. Abanyamerika bari bahugiye mu bindi bintu byo kubaka, gukomeza. Uziko nabo bari bavuye no mu ntambara ya secession, ntabwo bari bakabonye igihe cyo kugira ngo bite ku bintu by'ahandi ku isi. N'Abarusiya nabo bari muri ntuza revolution bolshevik, bari gushyiraho biriya byabo by'Abasoviyete. N'Abashinwa bari mu ntambara zikomeye bashaka kugira ngo igihugu cyabo kidashwanyagurika n'ibiki byose. Intambara ya kabiri rero irangiye, bavuyemo bumva babaye ibihangange, bati bari Abanyaburaya twatinyaga nta n'icyo bamaze, nta nubwo twakumva impamvu bagumana biriya bihugu birimo buriya bukungu bwose. Nibwo rero batangiye kugira icyo gitekerezo, bashyiraho Conseil de Tutelle yatumaga yiga uko ibihugu byabona ubwigenge vuba vuba. Iyo Conseil de Tutelle rero ni Abarusiya n'Abanyamerika mu by'ukuri n'Abashinwa, bari muri Conseil de Sécurité ndetse n'Ubwongereza bwareberaga, ariko ntabwo bwari kubihagarika. Nibwo ibihugu byigenza, ariko bo bafite ikindi gitekerezo cyo kuzongera bakajya gusimbura ibyo bihugu aho muri Afurika. Niho rero haza kuviramo izi ntambara z'urudaca
zageze no mu karere k'iwacu no mu Rwanda. Ubwo rero bibaje kuba gutyo, abantu bo mu Buraya intambara yararangiye, barijajara nyuma ya plan Marshall, abanyamerika barabafasha, batangira kongera kumva bakomeye. Noneho batangira kugira inganda, barongera rero bati tugomba no gushumangira ukuntu tugomba kuba muri biriya bihugu, kuko niho hava ibyangombwa. Ariko bakagira presiyo y'abanyamerika n'abarusiya ishaka ko ibihugu byigenga. Byimajije kwigenga, ariko abagiye bakoroniza nk'Ubufaransa bwanga kuva aho ngaho ku buryo bwa burundu. Baravuga ati ubwigenge turabutanze, ariko natwe ntituzareka ibi bihugu. Nibwo bakoze biriya byo bita za prekare y'Abafaransa. Prekare y'Abafaransa urabona hari biriya bihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika, harimo biriya bihugu by'Abarabu bya Algeria, Maroc na Tunisia, ariko cyane cyane mu bitureba harimo biriya bihugu byo muri Congo Brazzaville, Centrafrica, Gabon, Cameroon n'ibindi, ndavuga ibyegereye akarere kacu. Noneho hakabamo n'igihugu cya Congo cyari gifitwe n'Ababiligi, ariko nabo Ababiligi mu by'ukuri ubona n'Abafaransa ari nk'igihugu kimwe. Ababiligi n'Abafaransa ari nk'igihugu kimwe. Noneho hakaba Congo Belge, Rwanda, Burundi. Nacyo urumva byagiye muri prekare y'Abafaransa. Ibyo navugaga rero by'igihugu cy'Kongo, biriya bintu bihari mu by'ubukungu, abanyamerika bati ibihugu birigenza, ariko nanone ntabwo tubifiteho ubushobozi, kubera yuko bikomejwe gukoronizwa ku buryo bushyashya n'Abafaransa n'Ababiligi n'ibiki byose. Nibwo rero batangije iriya strategy yo kuvuga ati tuzafata gute biriya bihugu, cyane cyane Kongo, kugira ngo dukontorore ubukungu burimo. Bamaze kuyifata rero, nibwo ubwo babitangiye cyane cyane mu ntangiriro y'umwaka w'1980. Nibwo bavuze bati turakora iki? Bahimba strategy rero, ini strategy de conquête, uburyo bwo kwigarurira ibyo bihugu, cyane cyane ibyo bihugu bifitwe n'ibihugu by'i Buraya, cyane cyane ibyo bihugu bifitwe n'Abafaransa n'Ababiligi. Nibwo rero babyize, baravuga ati tuzahera he? Ariko ubwo ndavuga iby'akarere kacu gusa, kuko nibyo bigendereza, kuko ntibabikoraga mu karere k'iwacu gusa, no muri Moyen-Orient n'ahandi, no muri za Somalia n'ibiki, aho hose bashaka kugira ngo bahajye. Noneho rero ubwo baravuga ati tuzabigenza gute? Rero ubwo bafata intuza strategy yo gufasha kwinjira, baravuze ati twagomba kujya muri Tanzania, akaba ariho duhera, cyangwa se muri Kenya, ariko basanga Tanzania yarabaye ifitwe n'Abashinwa n'Abarusiya, basanga ifite n'imyumvire yabo ikomeye, basanga Kenya nayo ari igihugu gisa nkaho Uhuru kuba Kenyatta babigize atari igihugu byoroshye kugira ngo batangiriremo ibyo bashaka gahunda yabo. Nibwo babonye igihugu babishoboramo ari Uganda. Barokirita Museveni n'abariya Banyarwanda bakoranaga, bari baje kurwana muri za ntuza, ariko bagiye kwitoza muri za Mozambique baturutse muri Tanzania. Kandi kubera yuko bari bafite uriya Deforge Harrison wari warize amateka y'u Rwanda n'akarere, ababwira uko byagenda kugira ngo babone abantu bakomeye babafasha gufata u Rwanda bagakomeza. Nibwo rero intambara yabaye muri Uganda. Mu by'ukuri impamvu, nk'uko turi kwiga impamvu y'intambara yo mu Buganda, umuntu yihaye kubyiga n'Abaganda ubwabo ntibayibona. N'aba no mu Rwanda bavugaga ibyo by'ubuhunzi, bakabyereka abantu, bakabyereka impunzi n'Abanyarwanda bandi, ariko mu Buganda mu by'ukuri usanga ari ibintu bivangavanze. Umuntu ntiyumve icyatumye Museveni akora intambara, abantu aho bariya bari bahari ba Obote, kandi wenda barashoboraga guhindura ubutegetsi ubwo Amin yaragiye bakiyoruganiza, n'ubundi habaga n'amatora, ariko Museveni buri gihe akayanga. Ariko ubwo yari ari kuri gahunda y'abo bantu, ntabwo ari ukubafasha, zarabashatse, ibyo bihugu byarabashatse, n'urokritoma barabashatse. Noneho bamaze kubabona babaha ibyangombwa, babwira ko bazabashyigikira ku buryo bwa politiki na diplomasi ku isi,
babinyujije mu nzego za ONU no muri politiki ya diplomatiki y'ibihugu by'ibihanganye nka Amerika n'Abongereza. Wabonye rero ko igihe Museveni yarwanaga mu matangazamakuru bavuga ko ari umuntu w'inouvelle generation, ko ari umuntu uzanye demokarasi, ari umuntu mbese ukwiye gushyigikirwa kubera ko ari ngo ni jeune generation yo gukora neza ibintu. Ariko nicyo ngicyo bashaka, baravuga bati dufite umuntu twizeye neza uzadukorera ibyo dushaka muri Uganda, tugaheraho noneho tugatangira kujya muri biriya bihugu prekare y'Abafaransa francophone. Mu yandi magambo niba ngukurikiye neza, ntabwo intambara y'Ukwakira muri 1990 biriya bitero byagabwe mu Rwanda, intambara yabaye, ntabwo umuntu yayireba yo yonyine gusa, ahubwo ni ikintu cy'inkubiri si y'umuyaga gusa, ahubwo y'iyo ntambara yo muri kariya karere, kuko idakwiye kureberwa hariya mu Mutara no mu Rwanda gusa. Ngoya iyo mu Rwanda ni faze, ni igice cy'intambara rusange iyo biriya bihugu bya Amerika n'Ubwongereza n'ibindi bifatanyije nayo byo kugira ngo byigarurire akarere. Byamanje kwigarurira Uganda. Mu by'ukuri Uganda igiyeho baravuga ati hari impunzi z'Abanyarwanda ziba hano, nibwo batangiye kuvuga icyo gihe ureba ba The Winter wabaga no muri Sudani. Ushatse gufata ibyo by'intambara wabihera no muri Sudani, kuko naho icyo gihe baraharwanaga bashaka gufata igice kinini cya Sudani kugira ngo bake imbaraga Sudani yose bahitaga y'Abarabu n'Abamisirimu. Ariko aho nuko bimeze. Ariko ubundi intambara nyine iyo muri Uganda irangiye, abari bayirwanye bari babizi, nibyo nakubwira ko nibo babarukrise, babashatse barabafasha, bazi abaribo, bazi n'icyo bazakora. Birangiye rero nibwo bavuze ati rero Uganda yo dore turayifashe, dushinze imizi, ahasigaye dutangira urugendo. Nibwo rero batangiye gutekereza uko bazajya gutera u Rwanda, bakora gahunda barayirangiza. Nibwo ku itariki ya mbere batangiye gahunda yabo. Ariko mu by'ukuri bati mwebwe muze muvuga ko muri impunzi za kera zabushiwe gutaha, ibyo nibyo abantu bazumva no ku isi bakumva. Ariko mu by'ukuri impamvu yari yo ngiyo y'ibihugu by'ibihangange byishakira inzira zinyuramo kugira ngo bijye gufata Kongo. Mbwire abadukurikiye, mu minsi ishize hari ikindi kiganiro nacyo twakoze dukomoza ku bijyanye n'impamvu z'intambara z'ibitero kuva icyo gihe na n'ubu ngubu bikiriho, kuko ubona bitarahosheje neza. Noneho twari twifuje abo twaganiriye, urebye ni abatavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda. Icyo gihe twari twanifuje rwose no kuba twavugana n'abari ku butegetsi kugira ngo nabo twumve icyo batekereza kuri izo mpamvu, ariko twarabahamagaye ntibabasha gusubiza. N'ubu mu kiganiro nk'iki twari twabyifuje ariko ntibyashobotse. Igihe wenda kizagera nabo twumve impamvu nk'izo zicukumbuye, zireba kure, zirenze amaso aho areba hafi, zigashaka koko umuzi wa nyawo w'izo mpamvu z'intambara muri kariya karere. Igihe kizagera nabo twumve icyo babitekerezaho, twumve niba nabo bagarukira kuri za mpamvu 8 basobanuraga. Wakwikomereza rero kugira ngo noneho twinjire rwose muri iyo ntambara nayo navuga ko mu mateka y'u Rwanda, dore ko hagiye gushira imyaka 30 irenga irashize iyo ntambara y'Ukwakira ibaye, turi mu mwaka wa 31, ariko ingaruka zayo nyine ntizigira uko zingana. Mbere y'uko ugera ku ngaruka, wenda icyo washakaga gukomeza kudusobanurira rwose wagikomerezaho, General BM Emmanuel Habyarimana. Ibyo uvuze nibyo, kuvuga ko wagize neza ko warashatse n'abo muri leta yo mu Rwanda y'iki gihe, ariko nanjye nayibayemo. Icyo nzi ni uko nabo babizi, nabo barabizi, bazi ko intambara bafite impamvu berekana, ndetse ari nayo mpamvu ubona ko abantu benshi abayitangiye benshi ntibari bazi iyo mpamvu yihishe. Bagiye batangira kubyibazaho, babonye abantu nk'aba Rwigema bapfuye, ba Bunyenyezi bapfa, babayingana, bakaba batari ko ibintu n'ibiki.
ariko nabwo kubera ko bari bayirimo hagati ntibabonye icyo gihagije cyo kubitekerezaho, ariko nyuma abenshi nabo bagiye babyumva. Iyo mpamvu rero, iyi mpamvu ntabwo bavuga ko Kagame n'abafatanya nabo batayizi, kuko barabibasobanuriye, bababwira ibyo bagomba gukora, bababwira n'uko bazabashyigikira, barabizi. Na Kagame arega iyo avuga biriya byo kuvuga ngo intama ngo ni intare n'ibiki, afite mu by'ukuri abatabizi abihinduramo ko ari ibintu bya panafricanisme, ko ari kuvuga ko Afurika irengana n'ibiki, ibyo nta mayeri no kuri manganya. Ariko we abavuge ko ati bariya abantu b'intare bashyizeho none ubu batangiye kuza banyuma bamburabuza, ati bizagenda bite, ati nzabashwanira nanjye, nibyo yavugaga mfite kuri arakuzi, ariko ari kumera nk'umuntu mu by'ukuri wicuza, akavuga ati ibintu nabakoreye byarimbuye abanyarwanda, byarimbuye abantu batuye abenegihugu by'ibihugu byo mu biyaga bigari, nk'aho yakwishyura ati narabikoze, ariko none ndore nabo nabikoreye ubwabo barasa nkaho bashaka icya mbere kubingerekaho nyine, icya kabiri biragaragara ko batazamfasha nk'uko babikomeje kubikora, kugira ngo ingaruka z'ibyabaye ku benegihugu zitangeraho. Mu by'ukuri ubizi neza n'ibyo yavugaga, ariko we agakora amayeri akavuga ko ari umuntu uri kuvugira Afurika, ko ari umuntu wumvisha ibibazo Afurika ifite biturutse kuri bambatse ibihugu. Mu by'ukuri ikibazo arakizi, ariko igituma avuga biriya byose ni ukwirwanaho kugira ngo wenda abantu yigizeho iminsi bavuga bati ariko abazungu kuki muri kuza muri Afurika wabonye ko avugamo n'inkiko n'ibiki mpuzamahanga, ni uko ziko n'abazazijyamo kubera ibyo ngibyo bakoze. Reka nkomeze noneho rero, buriya intambara nibwo iturutse mu Buganda yinjira mu Rwanda. Mu by'ukuri yaje mu Rwanda ari ukugira ngo ishyireho ubuyobozi buhamye bakontorora, ariko icyo bashaka ni ukugira ngo babone aho bategurira intambara izajya muri Kongo. Nicyo gituma batashakaga ko hajyaho ubutegetsi badakontorora 100%. Nicyo gituma biriya bya za Arusha n'ibiki byose ntacyo byari bibabwiye, ari nabyo byaje mu biriya byakurikiyeho, kuko impamvu nizo navugaga ndumva hari nzigejeje ahangaha. Donc navuga ko hari impamvu ziriya berekanye, bavuga ko ari ikibazo cy'impunzi, ndetse bakongeraho n'ibintu byo ku ruhande ku gisiga bya demokarasi n'ibindi, hakabaho na ziriya mpamvu nyamukuru nyazo z'abamhatsi ibihugu bashaka kwigarurira akarere, ariko bakabinyuza ku bene igihugu cya Uganda, ku bene igihugu cy'u Rwanda. Hari ahantu uvanye igihu ku bantu bagarukiraga ku mpamvu izi ngizi zibwirwa abaturage basanzwe, kugira ngo abantu biyumvishe impamvu yo gufata intwaro. Hagati aho ngaho ntabwo nawe wabisobanuye neza yuko nk'impamvu basobanuye harimo rwose impamvu zigaragara, uko imiterere y'uko abantu bari babayeho, uko abanyarwanda b'impunzi bari babayeho, uko imiterere y'ubutegetsi mu Rwanda yari imeze. Mu mpamvu batangaga, izo ni impamvu zisanzwe zo mu buzima bw'imibereho y'abantu batangaga. Nawe wabivuze uti ni impamvu umuntu atajya aho ngo avuge ngo ntaho zari zifatiye. Ariko noneho hejuru y'ibyo ugize neza kuvanaho igihu ku bantu batarengaga izo mpamvu ngo banacukumbure barebe umuzi nyakuri wo kubona intambara ifite ubukana nka buriya. Bigaragara yuko na biriya bihugu bikomeye, nubwo bitagaragara gutya ako kanya ngo abantu bose babibone, ariko ko hari aho biba bihuriye n'intambara nka ziriya. Ubwo rero kubera ko wari ukomoje ku kintu cyo kwerekana impamvu nyayo y'intambara nk'iriya, ntiwakomeza ngo tubwire ko nyuma y'uko yigabije igihugu cy'u Rwanda, uretse n'abasirikare bayirwanaga bahasize ubuzima, ariko ni intambara yahitanye abanyarwanda benshi b'abasivili, duhereye aho yinjiriye nyine muri kiriya gice cya Byumba mu Mutara. Ni ahantu nawe wayoboye ibikorwa bya gisirikare,
ntabwo ari ibintu uvuga nk'uwabyumvise cyangwa nk'uwabitekererejwe cyangwa ubisome mu bitabo, ahubwo ubukana bw'iyo ntambara rwose wafata akanya ukabibwira abantu. Ubukana bwayo byageze n'aho abari batuye muri kiriya gice abagera ku bihumbi bisaga 500 baza bakambika mu nkengero z'umurwa mukuru wa Kigali. Kugira ngo twumve ubukana, intambara itangira abari bahanganye ni bande? Nabyo rero iyo bavuga bari bahanganye, ni naho ndetse n'ikosa njye mvuga ko twebwe nk'abari mu Rwanda muri leta twakoze. Ntabwo twigeze twemera, nzi ko hari abantu babibonaga bakabivugaho, ariko kubera impamvu za politiki njye ntasobanukiwe, ntibemeye neza kuvuga ati abahanganye n'aba n'aba. Kuva ku itariki ya mbere ukwa 10 1990 intambara itangira, njye nagiye ku itariki ya 3 y'ukwa 10, ariko mu matariki ya 13 turi za Kabarore hirya yaho gato tugana i Gabiro, igitero cyaje nicyo cyanyeretse ko intambara yakorwaga yari intambara mu by'ukuri itari ukuvuga ngo ni impunzi zaje mu Rwanda ngo zije kongera kugira ngo zirwane noneho zibone uburenganzira bwazo. Byagaragara ko ahubwo ari nka gere, intambara y'isi yose yaberaga mu Rwanda. Icyo mbigira ni iki: icya mbere ni igihugu, byagaragara ko ari igihugu cy'Ubuganda turwana nacyo, ariko igihugu cy'Urwanda bikagaragara ko cyari gifite amabatayo nk'ubu abo nabonye, nibura batayo wenda imwe cyangwa ebyiri nizo muri Ethiopia, kuko bo nta n'ikiganda nta n'ikirimi cyo mu karere bavugaga ibyabo, wenda bakabije bakavuga icyongereza. Harimo amabatayo yo muri Eritrea, amabatayo yo muri Somalia, n'abandi bantu utazi iyo baturutse. Bamwe bavuga ko bashobora kuba ari abirabura b'Abanyamerika barimo. Abo bantu bose rero byagaragara ko mu by'ukuri intambara twakoraga, ndavuga ibyo twabonye twe, ariko wabivuga bakavuga bati oya, batubahore kuzambya ibintu kugira ngo ibintu bipfe. Mu by'ukuri iyo analyse igenda neza, bari kubona ko nubwo hari ikibazo cy'impunzi, nubwo nacyo giteye agahinda kubona zari zimaze iyo myaka, ariko intambara yarimo yari intambara mu by'ukuri itari iyo mu rwego rwo hasi, yari mu rwego rwo hejuru, kuko harimo igihugu cy'Ubuganda, kuko abo bose barazaga abanya-Ethiopia n'abaki bakasesekara mu Buganda bakava baza ku rugamba. Icyo ngicyo ni cy'u Rwanda. Leta y'u Rwanda agomba kuba yarabonye ubwa mbere, ikavuga iti twebwe twatewe n'Ubuganda, uko byaba kose bwafata u Rwanda bwagira gute, ni Ubuganda turwana nabwo, bakabihagararaho 100%. Icyo kintu rero niho hantu habereye ikosa rya mbere. Aho gukora ibyo mu Rwanda bagatangira kuvuga bati ni Abatutsi barwana bateye ba runari wa kera, none bafite n'ibyitso mu Rwanda n'ibiki. En fait twibera muri ibyo, ariko ntitwabona impamvu nyayo uko intambara imeze iteye n'ikigamije. Bari bazi neza imiterere y'ingabo z'u Rwanda, ntabwo zari ingabo za belliqueux zitegura kujya gutera ibihugu kugira gute. Zari ingabo z'igihugu zivuga zitwarinda igihugu, ariko zigiye muri entraînement zikabije zo kuvuga ngo babe batera igihugu runaka. Bari abasirikare professionnel, Imana ishimwe icyo gihe, ariko batari benshi, badafite n'intwaro nyinshi. Nibyo nakuvugaga, ni mu minsi ya mbere iyo nk'iriya garde présidentielle yo kwa Mobutu itaza, en fait niyo yabavanye, yaraje igera i Gabiro ituma bagira ubwoba. Niho hatangiye kuzamo ikibazo cyo kuvuga kiti nabo batangiye kwibaza ati turarwana nande, kubera ko babonye iyo division ije, babona n'Ababiligi bamanje kuza nk'iminsi 2, sinzi uko byagenze basubirayo,
ariko noneho babona n'abafaransa batangiye bavuga ati prekariyaje igiye kugira, batangira kwiga ukuntu bashyira amasezerano bari baragiranye n'u Rwanda mu bikorwa. Ibyo rero abanyamerika barabibona. Noneho rero kubera professionalisme nabo bagabanyije elan, abasirikare b'u Rwanda babonye igihe cyo kugira ngo bisuganye barebe bati turabigenza gute. Bafashe ingufu z'u Rwanda z'ingabo z'u Rwanda zose bazijana aho mu Mutara, ari abasirikare presque bose, ari intwaro presque zose, ari zira za blende, ari n'indege zose. Ngira ngo nyuma yaho wabonye ko turwana ubwa nyuma 1994 ntabwo ibyo bintu byari bihari, babishyira hamwe kandi babikoresha neza. Nibwo rero iyo bataye bayitsinze mu by'ukuri, barambuka bariya bari bateye, ariko ni bataye bari batsinze, ni faze nako, nta nubwo ari na bataye, ni faze y'intambara. Icyo nakubwiraga rero ni iyo baza kumenya abateye abari bo, ntabwo bari kubona iriya faze, twari kubona iriya faze irangiye ngo twibwire ngo intambara harahigiye, kuko nta nubwo yari yagatangiye. Twari kuba tuzi tuti n'ubundi bagiye mu Uganda, ejo bazongera bagaruke bongere batera hanaha, kandi niko byagenze. Nicyo cyatumaga mbivuga. Naho biriya byo muri 1990 mu kwa 10 u Rwanda rusubizayo bari abasirikare, en fait ni professionnalisme y'abasirikare b'u Rwanda yabayeho, kandi noneho nabariya kubera ko baje birara bazi ko nta resistance mu by'ukuri, abasirikare ibihumbi bitageze kuri 3 bafite amasasu make, batariteguye, babaguye nk'uko byavugaga, babaguye gituma, nubwo bitari byo ariko bari babizi, ariko ntibari babyiteguye. Noneho rero nyuma baravuga ati turi professionnel, bashakamo ibyo bari bafite byose tubishyira mu bikorwa, baragenda. Abandi bataha, noneho rero ubwo babishyize mu bikorwa bari bafite hariya, reka dufungure front izitari imwe. Turabizi ntabwo bazabona ibikoresho byo gukora muri front eshatu enye. Nibwo rero bagendaga batangira za front bitari za Mutara gusa, bafungura Byumba, bambuka za Butaro, baja mu Birunga, batangira izindi za action de sabotage mu gihugu imbere, bavuga bati turabizi ko byose bizashoboka. Nabwo rero cyo kora abafaransa baba hafi ku buryo bwa technique, baba hafi ku buryo moral. Nivyo bituma intambara ikomeza, ariko ubundi nacyo gituma bageze babona ko intambara bagomba kurwana ari gukora ku buryo abafaransa bava mu Rwanda, ingabo z'abafaransa. Nicyo cyari gisigaye ari intambara. Bajaga muri kunegosiya bira bya Arusha, ariko bigamije ahanini kugira ngo bizarangire abasirikare b'abafaransa bavuye mu Rwanda, kuko ntabwo bari bagamije kureka intambara no kudafata igihugu, kandi babigezeho. Dongo ryakosa navugaga ryo twebwe mu Rwanda tutashoboye kumva ko turwana na Uganda, ryaradukurikiranye, bituma noneho bereka isi yose ko intambara iri kuba. Byawe nyine navugaga mbere ko ari impunzi z'abanyarwanda zarenganye, zabujijwe gutaha, ariko nyamara intambara nyayo ari intambara mu by'ukuri y'isi yose y'ibihugu by'ibihanganye ishingiye kuri Uganda. Ibyo rero ntabwo leta y'u Rwanda icyo gihe, nanjye ndavuga ko leta nanjye narimo, ntabwo twashoboye gusobanurira amahanga mu by'ukuri les acteurs en présence, abateye u Rwanda bari bo nuko bizagenda, ngo dusansibirize n'abantu bo mu bihugu by'ibiyaga bigari, tubasobanurire, tubwire n'abandi ko Uganda tuyatake, tuyibwire ko ibintu iri gukora ikoreshwa n'abari abantu bitemewe. Ubwo rero ni ryo kosa rya mbere ryabaye. Noneho tukajya twirwa duzunguruka baturindagiza ngo turi gukora negociation, les accords de paix, ariko bo mu by'ukuri basigaye bavuga ati abafaransa bavuye muri kiriya gihugu intambara yabirangiye. Nibwo rero bakoze izo za accords de paix d'Arusha. Abafaransa urabona ko mu mpera za 1993 bavuye mu Rwanda, basimburwa na Minuari itegekwa na Dallaire Minuari, kandi Dallaire ni umunyakanada ubwo na Amerika, urumva. Noneho binjira n'ibatayo ikomeye, iragenda ija muri fortification muri CND. Afite intambara yari yarangiye, mu by'ukuri yari yarangiye, bari bayitsinze. Abafaransa bagiye, amabatayo yageze muri CND, intambara yari yarangiye. Kandi
twebwe tukibwira kugeza icyo gihe ngo turarwana ngo n'impunzi z'abanyarwanda. Ibyo rero nibyo bavuga, Kagame arabizi ko atari ko byari bimeze. Noneho bamaze kwinjira muri CND, bamaze kubona abafaransa bagiye, bateguye phase finale yo gufata ubutegetsi bwose. Ko baravuga ati wenda mu gihe abafaransa baba bakiri mu Rwanda, kujya ku kibuga cy'indege tukarasa indege, wenda ntitwari kubishobora, cyangwa se niyo twari kubishobora bari guhita badufata bikagaragara ko abafaransa bafite ubushobozi buhagije bwo kuba bati ako kanya twari kugenda tukagera gutyo tugakora iperereza vuba vuba tugafata abo bantu. Boro baravuga ati abafaransa bagiye, tuzayirasa dutangira akaduruvayo, intambara ikomeye, dutesha abantu umutwe, noneho ubwo nibyo by'indege ntawe uzabitekerezaho. Nibyo rero bakoze abafaransa. Ikindi nakwibutsa abari abanyamerika n'abaki, ikindi nakwibutsa, ntabwo bari babajwe n'abaturage kuvuga ngo barapfa. Icyo bashaka ni ukuvuga ngo bapfe, bivugwa ko ari impunzi z'u Rwanda z'abatutsi zaje, abahutu bakarakara bakarwana hagati yabo bakicana, ndetse tukavuga yuko habaye n'irimbura abatutsi kugira ngo noneho bari abahutu batazi porogaramu yacu batazongera kutubuza cyangwa se bakabaza ibyo turimo. Nibyo bakoze. Biriya bitero, intambara, birumvikana ntabwo byaguyemo abasirikare gusa, byaguyemo n'abasivili. Abo basivili cyane cyane duhere muri kiriya gice cya Byumba, Umutara, abasivili bahaguye. Ubaye ugize icyo wabibwiraho abantu kugira ngo basobanukirwe, nabaguye kubera ko intambara yabaga igeze muri ako gace, cyangwa hari ukundi kuntu byagenze? Kuko ni ikintu gikomeye cyane abantu bakwiye gusobanukirwa, kijyanye n'izi ngaruka z'ibitero n'intambara kuva mu Kwakira 90. Urakoze cyane muri ngenda mvunagura, kuko mvuga ntiwenda umuntu abivuze byose ubanza byamara nk'iminsi 5, ariko ubwo ukimbajije reka nkigarukeho, ntuze kugisobanura henshi. Baje gushaka bariya ba Kagame, nakubwiye yuko hariho umudogiteri w'umunyamateka Alison Deforge, wari warize ku by'u Rwanda kuva ku ngoma ya Rwabugiri, azi neza imiterere n'imibanire y'abanyarwanda hagati yabo n'ubutegetsi na sisitemu y'ubutegetsi, n'uko bufatwa n'uko bugumanwa. Yari abizi, yari yabivuze, yari akurikiranye biriya byabaye 59, azi neza bariya bagihungiye hanze uko bagiye bameze n'imiterere yabo. Barokrita abantu bazi neza ibisekuru byabo, bazi neza ko byoroshye kugira ngo bazabe manipule kandi batangire gukora ibintu bimeze nka vengeance, barimbura abantu. Ibyo byose bari babizi, bo bari barabyize, barabisesenguye, kandi bazi abantu bakoresha baribo. Nubwo urabona nicyo gituma buriya hazamo rero n'ikintu kimeze nko kuvuga bari akavuga ati tugize Imana, tubonye abadusutona, tugiye mu gihugu, tugomba no kwivanja kugira gutera ikinyarwanda gizanye kunanirana. Ni nko kwihorera, ariko urebye birenze no kwihorera. Hari abavuga ko birenze kwihorera. Nibyo ngiye gusobanura. Kwihorera rero ntabwo kwari ukwihorera byo kuvuga ngo wihorera abavuga ati umuntu yanyiciye umuryango, wenda ndagenda mwice cyangwa iki byose. Ariko haza kuzamo ikibazo, igitekerezo bari bafite cyo kuvuga ngo ariko biranakera mu Rwanda byabagaho byo kugenda bakica abantu mu misozi bakabamara ngo ntihasigare niyo nka. Bari aba Deforge bari babizi bati bari abantu nitubageza hariya bazakora ibyo. Noneho rero bikubitiraho na natire y'umuntu bazanye, ngo bitaga Pilato mu Buganda. Abati turabizi nagera byo azamara abantu, azavuga ko surutubara abahutu. Hari n'agaparo natanze ejo bundi hariya za Gishoro, za Kabare, za Muhambo, za Kaburugota, igihe bicaga abantu babatsemba bose babazana mu manama, noneho bagatera amagrenade mu mazu barimo cyangwa bakarasa.
cyangwa se bakabasanga no ku gasozi aho bari basigaye batagize. Ubundi abaturage ntibahungaga FPR, barababonaga bakavuga ati mbo abasirikare bari bagiye, ariko nabo baje n'abanyarwanda, cyane cyane ko bamwe banyuraga ibyumba hariya bahaza hariya ku mipaka, hari nabo bari bazi. Noneho bo bakavuga bati barahari n'abanyarwanda tuzabana hano, baribeshaga bakabatumiza rero bati muze mu manama. Nzi abantu b'iwacu bajanye bari basanze bari bagize ubukwe, harimo bitwa ba Murindahabi, Wampakaniye, bande bari abantu benshi cyane, babajana aho ngaho Gishoro, babagejeje baravuga ngo nuko bahungisha ngo kugira ngo bazaba protege intambara itabahitana. Bapakira suruta abagabo n'abasore bose bashyira mu makamyo bajana abo, nta n'umwe wigeze agaruka. Ibyo Furuma niwe wabitubwiye, yaranabyanditse yandikira Nations Unies. Major Furuma wari umukada ukomeye, political officer wa FPR. None iyo strategy yo kugenda bakarimbura abantu umwe kuri umwe, kure kutari uhari wagize Imana agacika, barayikoze. Bayikora harimo ubugome, abo barokrise bari babazi, ku buryo hari n'igihe hari umukecuru wasigaye nimugoroba nimwotsi uratse, Kagame aravuga ati ko mwambwiye ko abantu barangiye uriya mwotsi n'ubiki, bati ni umukecuru wasigaye rwose, bati twamugezeho, ati bariya nibo ba Parmehutu bakomeye batumye duhunga, sinshaka kubona niyo myotsi. Ndumva ko yashaka ko abantu babarimbura. Hazagamo ibyo byabampatse ibihugu badashaka, mu by'ukuri badashaka abantu mu karere, ariko bakavuga ati bene wabo biyicire bene wabo, ariko hakazamo noneho n'ubugome bw'umuntu ku giti cye, afite n'ikintu mu mutwe we, mu mutima we gishaka kuba ati aba bantu bose bagomba kuvaho, kubera yuko batumye tutagira ubutegetsi mu 1959. Hakaza ariko General BM Emmanuel Habyarimana, nzabaza n'abantu bo muri FPR Inkotanyi, ariko nawe ushobora kuba hari icyo ubiziho. Hari ibivugwa ko muri uwo mutwe wa FPR Inkotanyi harimo ibice bibiri, harimo ibice by'abafite imitekerereze nk'iyo ngiyo uri kuvuga, yo kuba uretse no guhangana n'abasirikare ku rugamba, harimo no guhohotera nk'uko ubisobanuye gutyo abaturage basanzwe badafite n'icyo babatwaye. Ariko hakabamo n'abandi bari bagamije kugira ngo habe impinduka, abanyarwanda bazabane. Ibyo bice byombi ko byari biri muri uwo mutwe wa FPR Inkotanyi, hari icyo ubiziho, uretse ko nzanababaza na ba nyir'ubwite bakabisobanura, kuko bivugwa gutyo yuko hari impande ebyiri zidafite imitekerereze imwe muri iyo migirire, muri iyo myifatire. Hari icyo wowe waganiriye nabo ndabizi, kuko mu rwego rwo kuba wari mu nzego nkuru z'ubutegetsi ntubuzaba mwabiganiriye, ukaba hari icyo ubiziho, cyangwa n'ubundi buryo waba warakoresheje kugira ngo ubimenye. Ibyo uvuga ni nabyo navuze kare, ntihari impamvu ebyiri imwe berekanaga. Ibyo rero iyo mpamvu ntabwo yagize impact ku banyarwanda bamwe ngo abandi bariki. Hari abantu bagiye basanga FPR benshi nabo benshi bakuruwe na ziriya mpamvu bavugaga, wenda bakavuga ati nubwo wenda n'intambara atari nziza, ariko bakababwira ko ngo abatutsi barenganye, ko abatutsi batabona imyanya mu mashuri, ko batari mu butegetsi, ko ibintu nk'ibyo, ko bahejwe mu mahanga, bakongera bagakubitiraho no gushaka biriya ntuza ya demokarasi, bakavuga noneho bakagenda. Abo ngabo rero ntabwo bari bazi iyo gahunda yindi y'abampatse ibihugu na Kagame. Niyo ituma buriya n'intambara itangira, nibyo nababwiraga, n'abantu bari muri FPR no mu umuyobozi bwo hejuru batari muri iyo gahunda barishwe. Buriya niyo ituma na ba Rwigema na ba Bunyenyezi bose bariya baravuga ati ni aba intellectuel, wenda bamenye ibyo bintu ntibabyemera. Ariko ubwo ntibitangaje, bishoboka bita yuko nk'abantu bari mu myanya yo hejuru, umuntu nka General Major Fred Gisa Rwigema, nkurikije uko bivuga, bishoboka bite ko atarazi uwo mugambi wundi, we akaba yaratekerezaga gusa yuko icyo bagamije ari ukugira ngo bumvishe ubutegetsi bwariho, ko igihe kigeze ko buri munyarwanda yakwisanga mu gihugu cye, yagira uburenganzira bungana. Bishoboka bite ko abo bantu bo mu myanya yo hejuru bamwe batari bazi iyo gahunda yindi ya kabiri, uwo mugambi wundi wa kabiri nk'uko bivuga? Uko bishoboka ni impamvu za geopolitike.
birashoboka rwose, ni ibintu bishoboka cyane ko abantu baba muri leta cyangwa se muri gurupe bamwe bakoresha abandi, ibyo bibaho rwose. Ikindi rero Rwigema ashobora kuba yarazize wenda ibyo bya geopolitike bavuga ko atarazi, cyangwa se akanazira ko Kagame yavugaga ati ngewe ntabwo mfite calibre yo gutegeka Rwigema ahari, hakazamo n'ibintu personnel, byose birashoboka. Ariko icyo mbivugira ni uko igituma mvuga ko ari impamvu za geopolitike kurusha izo zindi, ni uko hapfuye bari ababunyenyezi, bari abantu forme intellectuel, kandi na nyuma yaho tukabona byaragiye bikomeza, bico ba Muvunanyambo, bya Ruhanga, bigakomeza ba Kayitare, bande bose bari abantu banize cyane nk'abitwa ba Peter Bayingana, Major Peter Bayingana. Kandi rero bari iriya strategie yabamatse ibihugu nshya yo bita strategie de lumière ensemble, bo ntabwo wabifuza abantu ku bwabo babarimbura abantu b'abanyabwenge bose, abantu ba entrepreneur bose. Iyo mvuga abanyabwenge mvuga bishyiramo abapadiri, shyiramo abapasiteri, shyiramo abaprofeseri, shyiramo abanyamakuru, abantu bose abo ngabo rero ntibaba bashaka. None rero ku byerekeye bari abantu bapfaga muri Byumba, ariyo ngarutseho, biriya bintu yari stratégie de violence de la terre brûlée, kugira ngo abantu bahahamuke n'uwirutse agende avuga ati ibintu ntabwo tuzabivamo, upfuye apfe. None se wasobanura ute ko bicaga n'umuntu bakamushyira no ku giti, cyangwa bakabarasa abandi bakabahamagara ngo murebe ko turasa, kandi nabo banyuma nabo bakaza kubarasa. Donc yari stratégie de la terre brûlée ya violence extrême, kugira ngo abantu batazagira gutinyuka no kongera kuvuga. Ni nabyo biriho n'ubu, bumva ngo bishe umuntu bajya kumushyira ku musaraba i Nyamata. Iterabwoba ni wabishyira mu rwego rw'ibikorwa by'iterabwoba. Sinzi niba ni iterabwoba bihagije, birenzeho, ni strategie iterabwoba numva nabyo ahubwo bitangira gutyo, bitangira none se wafata yuko ari nk'ibikorwa byo kugira ngo abantu bakuke umutima, kugira ngo abantu ndengakamere, bikorwa bibi ndengakamere byereka abantu biti ntacyo mufite cyo kuvuga, basigaye n'uwasaguka, ntacyo mugomba kuvuga, tugomba kubabwira ibyo mukora, nta kindi. Ni ibyo ngibyo byabayeho aho muri za Byumba. Rero hakaza muri ibyo bintu birimo n'ubugome bwo kuvuga bati aba Bahutu batubanye mu Rwanda. Ariko ibyo bambaza gutese ibice bibiri, byo nibyo harimo abantu benshi batari bazi iyo strategie, batari banabishyigikiye, kuko batari banabizi. Hanyuma tugarutse kuri kiriya cy'uko muri Byumba hari ingero wari utanze z'abantu uzi bishwe b'abasivili, b'abaturage basanzwe batari mu bikorwa bya gisirikare, ariko kiriya gice kivugwa ko haguyemo abaturage benshi, ari nayo mpamvu yaje gutuma uretse n'imirwano hahunga benshi bagera ku 500,000 bakaza hariya mu nkengero z'umujyi wa Kigali aho bita Nyacyonga, ko bari barabonye ibikorwa by'ubwicanyi ndengakamere. Icyo kintu wagisobanura kugira ngo tucyumve koko nk'umuntu wayoboye ibikorwa bya gisirikare hariya habaye ibikorwa by'ubwicanyi buhohotera abaturage muri kiriya gihe rwose 90, 91, 92, 93 uko byari bimeze. Sinahariya gusa byageze bigera no mu bindi bice by'u Rwanda, ariko icyo nakubwira ni uko aho ngaho nziho ni iwacu, iriya za Cyondo za Bwisige, abaturage nanasubiyeyo na nyuma yaho n'igihe nari nagumye mu Rwanda, bambwiye ukuntu bagendaga bahamagaza abantu bose, babona hari abasigaye bati muzagaruke ejo niho muzafata ibiryo, babona hari abasigaye bati muzagaruke ejo bundi, kugeza igihe baba sure ko nta muntu usigaye batabona. Hanyuma se baba barakubwiye ko habaga kujonjora abantu bishingiye ku moko, cyangwa bafataga abaturage bose nta byo kujonjora? Byari bimeze bite? No, wenda hari uwo bari kubona, uwo nzi umwe n'uwo bigeze kubona bazi, bamubwiye ngo arababwira ati oya, ati abantu titwarabaye, umututsi rwose Rwangura umwe. N'abatutsi muri kariya karere bari bahari yego, ariko ntibari na benshi, ariko ntabwo bigeze bambwira ko bajonjoye. Barahamagaraga abaturage bakica ku murongo, ntayo bajonjoye.
ntibajonjoraga ibyo ngibyo barabimpakaniye nabyo nanjye narabibajije nk'uko ubibajije uko n'uwo babonye uwo umwe bambwiye nawe yaranze nawe apfana n'abandi mu bintu by'ingaruka turi kureba rero harimo icyo kintu cy'uko abanyarwanda benshi bahasize ubuzima ariko ndagira ngo ugire n'icyo tubwira ku bijyanye n'imitekerereze n'imyumvire y'abantu sinzi niba bitarateje n'inzangano kuruta n'urwikekwe mu banyarwanda birenze uko mbere byari bimeze hari abakunze kuvuga ko abanyarwanda bibaniranaga yego ko ibibazo byariho ariko ko babanaga baturanye abantu bavanze rwose byaba iby'amoko byaba iby'uturere abantu bahurira mu turere utwo ari two twose badahuje inkomoko badahuje amoko ariko bakabana batuje buri wese akamererwa neza iriya ntambara biriya bitero ibyo bintu byaba byarateje umwuka imitekerereze mibi inzangano byaba biri mu ngaruka zaba zaratewe na biriya bintu by'intambara yatangiye muri 1990 mu Kwakira cyangwa ukurikije iyo myaka 4 mbere y'uko noneho ubwicanyi ndengakamere butangira umwuka wariho waba waratewe n'ibyo bintu by'intambara bamwe basobanukiwe abandi batanayisobanukiwe abandi bayisobanura uko bashaka niba hari ingaruka ziganisha aho ngaho ku mwuka ubanziriza ubwicanyi ndengakamere bugera ku kigero cya jenoside iki kibazo uvuga ni cyiza navuze ko bari bafite icyo bari bagamije ko ari kugera mu Rwanda bagafata ubutegetsi bwose bariho abanyamerika baravuga ati hapfuye n'abantu benshi bishoboka ntacyo byaba bidutwaye noneho rero nicyo gituma bakoze iriya ntambara violent intambara ifite ubukana budasanzwe bujyana kurimbura abantu n'ubutaka hari ukaba wabutwika ibyo rero bigamije iki biba bigamije kugira ngo abantu bahamuke noneho muri disikuru bavuga bakavuga disikuru mu by'ukuri igamije kugira ngo n'abantu bahangane n'abasigaye bati ndore twakoze intambara violent urabona nk'igihe ngo ntange urugero wohereje nk'abantu ikompanyi y'abasirikare iragiye ivuye i Butaro ni muri Ruhengeri ku Rugezi igiye kwica abantu abagogwe kuri Gisenyi b'abatutsi urangije imaze kubica iriropu yinyura mu birunga irongera ikazagarukaho wowe uravuze uti ndora abatutsi bashize ubwo icyo gihe ni ukuvuga iki ni ukuvuga ko ushaka ko abatutsi n'abahutu bashyamirana évidemment hari n'abasirikare ba FPR ubwabo n'ubu babivuga bakabisobanura bakerekana uko byagenze n'igihe twari mu Rwanda twajaga tuje aho hantu kubaza dusanga ari abasirikare ba FPR urundi rugero naguha urabona habari abantu bishe muri Bwindi Forest b'abaturiste Kagame yifatiye abasirikare aho ngaho ni mu gice cya Uganda ni muri parike y'ibirunga mu gice cya Uganda yafashe abasirikare babiri ba Exfar abajana muri Amerika avuga ko ari bo bamaze abantu urwo rubanza narugiyemo najyanye n'umugabo witwa Twagira mu tuje kwerekana dusobanura ku buryo bwa tactique ko bidashoboka n'abanyamerika batubwira bati abo bantu barabenteroje bati muri babajanye muri hotel aha naha barabyemera dusanga mbereka ko ibyo bavuga atari byo ko abantu batigeze banababaza n'abanyamerika bari baje kipe barayihamagaza icyo gihe president Zari Bush arabahamagaza bavuga ko mu by'ukuri batahageze batigeze bababaza ko ahubwo bafashe raporo ya CID donc urabona ko ni ibintu by'ibinyoma byari bipanze byo gushyamiranya cyane cyane abanyarwanda donc urabona nkabura bajyanye uvuze ko ari abahutu bagiye aho bakica abantu abandi baragiye bisha abantu mu bigogwe uti n'abahutu bisha abatutsi abandi baragiye bishe nka Gatabazi bati ni interamwe za MD za MRND bishe Gapyisi même chose
ibintu nk'ibyo rero bari babizi na Rutaremara yarabyivugije ubundi ati twoherezaga abakada buri hantu hakaba hari uyu n'uyu n'uyu. Ibyo bambwiraga rero uti abanyarwanda bari babanye neza, yego ibibazo ntibyaburaga, ariko byagendaga buri gihe uko babanaga bigenda birangira. Byagendaga birangira nk'iyo by'amashuri, hakaza amashuri yamaze kuba privé ari menshi, mu by'ukuri ari nta n'ugikeneye kuvuga ngo amashuri ya leta cyangwa iki, byagendaga birangira. Ariko FPR yo ntiyashakaga ibyo, kuko yashaka ko abantu bashamirana, n'uyu munsi niko ibishaka. Iyo ikora biriya bya za farge na biriya bya CNLG, biriya birirwa bavuga, ni gahunda, ni porogaramu iyo ngiyo yaturutse ibyumba bextermina abantu kugeza ubu. Ni ibyo ngibyo baba bakora. Rero kuba baraturutse za byumba bica abantu ni iterabwoba bikabije, extreme bashyiraga mu bantu. Abasagutse ni bariya baje muri Nyacyonga. Muri Nyacyonga nabo wabonye ko ku matariki ya 8 ya 9 kwa 4 1994 bateyemo amabombe. Baraba bati bari abantu bazavuga ibyo twavuze, umanza ko ari kugira ngo batazatanga ubuhamya. Donc ibintu nk'ibyo rero byo ko kurimbura abanyarwanda byari mu migambi yabo, n'ubu biracyarimo kuko n'ubu barabikora. Muri make ukaba usobanura yuko byagiye bizamura icyo kintu cy'inzangano kirakura kigera ku kigero rwose cyo hejuru. ni uko nguko ubibona, kuko mu kanya nari nibajije nuko hari amatora yigeze kuba muri iriya myaka y'intambara, noneho no mu gice cya Byumba, kandi mu by'ukuri cyari gifitwe navuga hanini cyasaga nk'aho kigaruriwe na FPR Inkotanyi, hakirimo abaturage barimo, n'amatora araba. Urumva ko nk'urwo rugero warufata, nabyo bigaruka ku kintu cyo kwibaza ngo nubwo hari ubwicanyi bwahabereye, ariko nk'aho ngaho urumva niba hari abaturage bahagumye kandi FPR ihari hakabera n'amatora, hari n'uwabifata nk'urugero rw'uko hari aho FPR yafashe abaturage bakahaguma. Ibyo ubabisobanura ute ko hari icyo ubiziho? Ibyo by'amatora byabaga muri gihe cya Arusha n'amasezerano. Abantu bamaze kumva amasezerano ya Arusha baraba batubanza batakitwishe, babonye n'abasirikare bazantuza bariyo barizera. Donc ubwo en fait nuko byagenze, si uko FPR yumvaga itakwica abantu, ariko yari fazi bateguye ya demonstration yo kwerekana yuko ibintu biri kujya mu buryo, ariko bazi ko urashaka kuvuga ko icyo gihe hari haraje wa mutwe wa Gome wagombaga kuba uri hagati aho ngaho ureba yuko abantu bubahiriza guhagarika imirwano. Ni muri icyo gihe ni kubisobanura. Muri icyo gihe puis n'amatora yabaye, bo FPR yari izi ko abantu yabahahamuye bazayitora, ntibayitora. Batayitoye rero yasubiye inyuma, arabatowe ari uzi gusoma w'umwarimu, nisa abantu benshi bandabananiye, bandi bapfuye hariya mu Rwiri muri za Nyamugari. Abantu barabamaze icyo gihe babaziza ibyo ngo twari tuzi ko muri abantu none muri inyamaswa. Baca inyuma barabishe barabamara, na nyuma yaho imirwano y'ubuye nta wasigaye. Aho bari bafite hose za Miyovi nta muntu wasigaye. Donc urumva ko ni ibintu berekanaga, epi bavuga bati noneho ni fazi mwereka twerekane ko abantu natwe aho turi hari abantu bashaka nyine gukingira ibyo ngibyo bakoze, ariko nabyo birabananira kuko amatora nyine yabahaye yarangira ntabwo yigeze ashyirwa mu bikorwa. Abantu barabamaze, n'uwatowe n'iki bose barapfa. Ingingo twari twateguye zose ntabwo turi buzirangize uyu munsi, tuzashaka igihe uzaba ufite akanya ugaruke. Ariko mu bijyanye n'ingaruka ndagira ngo nkubaze niba kuba hariho biriya bintu by'ibitero, intambara ifite ubukana nk'uko wayisobanuye, noneho hagakubitiraho n'uko abanyarwanda nabyo wabikomojeho baje kwinjira mu bijyanye n'uko igihugu cyagombaga kujya mu rwego rwa politiki yemera amashyaka menshi yaje gutangira muri za 91. Ubwabyo kuba habonetse nyine abatavuga rumwe n'ubutegetsi, ariko byaba byaragize ubukana buteza n'akaga, kuko ubushyamirane, kurebana nabi byaba byariyongereye kubera ko bikubitiyeho n'iyo ntambara
umuntu yabishyira mu ngaruka z'iyo ntambara cyangwa ntaho bihuriye? urakoze kuba uvuze n'icyo kibazo cy'amashyaka yavutse muri 1991. Nababwiye ko ikosa rya mbere ryabaye kutamenya abateye u Rwanda abo ari bo, kandi turikomereho tubyerekane amahanga, nubwo byari kuba biruhije bwose, ikiguzi cyo cyari kuba ari cyo cyose, niko byari kugenda. N'iryo naryo ni ikosa, ni ikosa bajyanyemo leta n'u Rwanda yo kugira ngo igihugu kiri mu ntambara hagati, parce iyo intambara ibaye n'amashyaka arahagarara. Ubundi ni nta hose, nuko nk'ubu habaye intambara hano mu Busuwisi, ntabwo amashyaka yakora, ni nk'ibi bya corona ntiyakora. Ariko noneho ubundi leta yagombaga kuvuga iti nibyo koko demokarasi turayishaka, ahubwo mureke duhagarike intambara vuba, noneho tutangirize demokarasi kuko hazaba n'amatora, amashyaka aje hari umutekano, noneho ubwo aziyamamaza asobanura porogaramu zayo, noneho izatsinda rizafata ubutegetsi. Ariko ntabwo byabaye ikosa kwemera amashyaka. Ndongera bivuga nk'umushakashatsi, ntaho byashobora kuba, nta naho byaba handi, kuko kwemera amashyaka menshi utarasinya accord de paix ngo ije mu bikorwa bigaragare, ushyireho les institutions de transition, ntabwo ari byo, ni ikosa. Yabaye pression, bya bindi navugaga nti abanyamerika bagiraga pression bakayikorana hagati yabo n'abafaransa. Abafaransa nabo bati kugira ngo natwe twerekane yuko dushaka demokarasi, reka tubwire perezida Habyarimana arekura amashyaka, bafungura amashyaka. Ariko ku ruhande rwa FPR bari bazi ko leta iri gukora amakosa kandi aribo bazayabonamo inyungu. Icyo ari cyo cyose cyari gutuma leta iriho itagira ingufu kuri bo cyari cyiza. Ndetse nibibe kuvuga ngo amashyaka atangire, bo bari kubisutana bakanabisaba, byari bavuga ngo demokarasi, bakabisaba kuko babaga bazi ko nibibaho biragabanya ingufu za leta, ingufu sociopolitique zo kugira ngo bahangane nayo. Noneho ahubwo baze birirwa bari muri ibyo, aho kugira ngo batekereze uko barangiza intambara. Donc muri sens politique, d'ailleurs politique y'igihugu ni ikosa, kuko n'amashyaka hari wayahagarika ukavuga mureke dukora intambara, d'ailleurs nayo yakwihagarika. Urumva rero kumbwira ngo bari kurangiza, ngo bagashyikirana, ngo abanyarwanda ngo bagasabana, ntibyari gushoboka. Bari mu ntambara hagati, intambara ikomeye ifite agace kamwe bavuga ko kerekanwa, n'ikindi gice kinini gikomeye. Ngenda kubwira yuko aba ofisiye benshi ikagitumba igihe bafataga nk'uko bivugaga inkotanyi zambukaga, hari abavuze bati mureke turwanire, ubundi turi kurwana na Uganda dukomeze. Baravuga ati oya, bati ibyo ntabwo twakwishyiraho Uganda, kandi n'ubundi niyo barwanaga. Ngenda kubwira ko mpunga aba ofisiye b'Abaganda barambwira bati buriya rero twabonye bambutse umupaka. Aho ngaho uravuga mu 2003, uhunga mu 2003. Bati twabonye bambuka umupaka, bambutse umupaka, ab'inkotanyi zari zisigaye, tubona abasirikare b'inzira bwo barahagaze, turavuga tutaho. Ati kuko icyo gihe twari dufite n'intambara yindi muri Nord, kandi ingufu zose twari twazitanze. Turibaza uko bigenda, niba tutari kugenda tukajya kubwira tutire ibihugu byadufashaga mureke muhagarike intambara, u Rwanda na Uganda bigira imishyikirano. En fait bo nibyo byatandagaho, bagiye kubona babona u Rwanda ruhagaze ku mupaka, bataho ati barabidukoreye. Nubwo iryo kosa ryabayeho, nta nubwo ushobora kumbwira ngo abantu bashyikirana mu ntambara hagati itararangira, nta accord de paix yabayeho, n'amashyaka n'ibiki byose, ntabwo bishoboka. Ariko iyo ntabwo ari abanyamashyaka bari kubikora, byari gukorwa na leta. Yari no guhamagara abanyamashyaka babwira ati dore turi mu ntambara hagati, none ni ngombwa ko muhagarika, noneho twazagira accord de paix, ibintu bigiye mu buryo, intambara ihagaze, mukongera mukaransa ibikorwa byayo. Urabona rero nyuma ya raswa ry'indege yari twaye nyakubahwa perezida Habyarimana na nyakubahwa Ntaryamira w'u Burundi, n'aba ofisiye barimo ba chef d'état major n'aba ministre n'iki byose, indege ikaraswa,
ibya mbere bwo ni igikorwa inimaginable. Icya kabiri, yamara kuraswa FPR kubuza intambara ako kanya, abantu bakaduka mu bantu batari bien informé y'ibyabaye, nuko sur le plan géopolitique interahamwe ziraduka zirimbura abatutsi, ari nako FPR nayo iri kurimbura abantu za Kimihurura, za Kacyiru, za Byumba, za Buganza nayo. Bimaze kurangira bati noneho habayeho genocide Rwanda, birangiye bati ni genocide yakorewe abatutsi, kuko FPR buri gihe bishaka ko habaho ikintu gishamiranya abantu. Genocide yakorewe abatutsi dushizeho za FARG, za CNRG n'ibiki byose, none abahutu bagasigara baraho, kandi nabo bazi ko ndavuga bibyumba ni Butaro, ndibura nibo nzi ko n'ahandi byarabaye, za hariya za Gitwe n'ahandi hose bamaze abantu. Noneho rero wabibona urumva ko nta kuntu batagira ingingi mira muri bo. Donc urabona ko nibyo navuga violence extreme, la tactique de la terre brûlée, gusenya pe. Akavuga ati n'amazu mureke tuyasenye, yubatswe n'aba nabo. Batangamo igiparu ko Kanyarengo rero babwiye atari ko se ko mugiye gusenya amazu yose muzaza muraraye. N'amazu barayarebaga bagomba kuyasenya, n'intoki bakaziragiramo inka mpaka zishize. Ahari intoki nkogi za Kibungo ni ikintu usanye n'umubyaro, sinzi niba umubyaro ariko ni wanyu bavuga simbizi. Oya nibyo ni ijambo rizwe mu Kinyarwanda rwose. Usanye n'umubyaro. Hari ugusenya rero ibikorwa, ariko gusenyuka k'umuryango nyarwanda, umuryango uvuga ntabwo ari abantu bafitanye isano, abanyarwanda ubwabo mu mibare. Reka maze gusenya, igituma nkubwira ko yari une nouvelle stratégie d'occupation. Urabona nka biriya bintu njye sinanze ko abantu biga icyongereza, n'ubundi mu Rwanda barakigaga, bari banakize, hariho amashuri de lettres biga ibyongereza n'ibiswahili, ibyo sinari mbyanze. Ariko kuza umunsi mukavuga uti mbo kugira ngo haveho ibyo ushireho wempose direction ushaka mu muco muri culture, kuko buriya la langue c'est une philosophie, c'est une façon de vivre. Uyu munsi kuva uyu munsi nshaka kuzongera kumva hari uvuga igifaransa cyangwa ukigisha cyangwa ukiga, nk'ibyo nibikwereka nyine justifie byawe nyine nakubwiraga ko abantu baje bafite izindi gahunda. Iyo gahunda ntiyari yanditse muri za ngingo 8 yo kuza ukavanaho ururimi rwanditswe muri constitution, nta n'ibyo wahinduyemo, ukabihindura icyo gusa ukaza ukabote abantu kuva uyu munsi abantu 90% bavuga igifaransa, bayizi igifaransa, ukabwira ko nta gaciro bifite ukabivanaho. Ni nko kubwira uti nta gaciro mwebwe abaturage mufite. Nabyo ni ugucamo abantu ibice, bakazavuga ngo abantu bavuga urufaransa ngo baravuga urwongereza, kandi mbere kera abantu bigaga icyongereza n'igiswahili ubizi akaba bizi, n'ikilatini n'ikigereki n'igishini icyo ushaka cyose. No urumva ni iyo ntuza ugutekereza ko bagomba kurimbura ibintu byose bikavaho, ugahindura ama prefecture, ugahindura imisozi, ugahindura système d'administration, ugahindura imune nationale, ibintu byose ukavanaho. Donc urumva ni ikikwereka iriya ibyo byose ntabwo bigeze babwira abantu bo muri FPR batangiza intambara. Ariko General BM Emmanuel Habyarimana kubijyanye no guhindura amazina cyangwa no guhindura intara aho zagarukiraga, aho zatangiraga naho zigarukira, wenda bashobora kuba barabikoze kuko bafite impamvu zabo nk'uko bivuga, ariko ntabwo twavuga ko nta handi biba. Nko muri iki gihugu ndimo cy'Ubufaransa nabo bagize ubwo ibyo bita intara region, bagize ubwo bongera kuzisubiramo ku bijyanye, hari izo bahuje zikora imwe, ibintu nk'ibyo ku mpamvu nazo zijyanye nuko bumva ubutegetsi bwarushaho gukorera neza no kwegera abaturage. Wenda abari ku butegetsi mu Rwanda bashobora kuba atari izo mpamvu zimwe n'izo muri iki gihugu ndimo babikoreye, ariko kwari kugira ngo abadukurikiye banumve ko guhindura imipaka cyangwa uko intara n'uturere byari bisanzwe bishobora guhindurwa bitewe n'impamvu runaka, wenda aho byatandukanira nuko ikiba kigamijwe hariya abatari cyo kigamijwe ku bandi. Icyo ngicyo nagira ngo cyumvikane kuko wari ugikomeye. Oya ntabwo byumvikana, kuko aho ngaho niyo bahinduye ntabwo bavuga ngo ipari ntikitwa pari, bavuye ngo Byumba, prefecture ya Byumba ngo ni Gicumbi.
abaturage ntibazi n'iyo bivanye, ngo iya Ruhengeri ngo ni Musanze kandi byubatse ahantu hamwe, ngo iya hehe ni ibi n'ibi. Ibyo urumva sinzi niba mu Bufaransa ari uko biba ibintu nk'ibyo. Ugatekereza wabwira nk'abantu yuko nyuma yo kubishishoza no kubyitegereza mu Rwanda mubona byaba byaratewe n'izihe mpamvu? Ndabigeraho. No urabona ko mu Rwanda ngiye mbona yuko ari rejet total y'ibintu usanze mu gihugu, kandi noneho ikibabaje kirimo ni uko abantu babyumva muri karagiteri mbese y'ubwoko, bakavuga ati bara ntabwo bashaka ibintu byashyizweho na Repubulika y'Abahutu. Ni muri iyo sansi, kandi wabyanga utabikunda niko abantu babyumva, ni c'est ça la vérité. Wewe umunyamakuru ushatse urambaza ibyo ushaka, ariko ngenda kubwira ukuri ku bintu uko biteye. Baravuga ati no, batubira ibintu ni iby'Abahutu bashyizeho bamaze gukora revolution, ntabwo tubishaka. Ariko mu Bufaransa sinzi rero bahindura hymne national ngo nuko hajeho Repubulika runaka ngo bavaneho n'idarapo, bavaneho n'ibiki byose, ariko idarapo kurihindura byongera iki harya ku ntuza. Ibyo guhindura amaprefectura n'ibiki no muri leta za mbere byabagaho. Kera amaprefectura yari make bongera ahandi ahubwo kugira ngo badecentralize bigere kubaho, n'amasuprefectura n'ibiki barabikoraga. Ibyo guhindura idarapo n'indirimbo zose ngira ngo mu bihugu nka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo urumva n'amazina bahora bayahindura, yahoze ari Zaire, mbere yaho yari Kongo ifite ukundi yitwa, muri za Burkina Faso zigeze kubaho ibyo nabo bahindura, bagenda bahindura. Urumva ko kugira ngo hasi mu Rwanda gusa, ariko icyo uri gusobanura ni icyo abantu bagutega amatwi bakumva, niba bari ibintu bifite ishingiro cyangwa bitarifite, nicyo uri gusobanura. Bajya nagera mu Busuwisi maze imyaka igiye kuba 20, sinumva mu myaka itarenga 3 ko umuntu yaza agahindura amaprefectura, agahindura amakomine, agahindura amadrapo, agahindura, byabaye mu myaka itarenze hari 3 cyangwa 4. Ugahindura indimi zigwamo, ugahindura systeme d'habitude, ugashyira ko abantu bava aho batuye bakajya ngo mu mudugudu runaka, nawe ukongera ukawuhindura. Urumva ni ibintu byo guharasura abaturage, ntabwo ari ibintu byari bigamije guhindura kugira ku neza ya bene gihugu. Uhindure tout est un mouvement. Donc urumva rero ntabwo byari ibintu nge navuga ko bigamije neza y'abaturage. Ikindi rero iyo karagiteri yo guhindura bishingiye ku by'ubwoko nk'uko nabikubwiye, mu Rwanda baravuga ngo ntawavuga ubwoko ngo kuko ngo ni bibi bakabana gufunga, ariko mu kandi kanya bakakubwira ngo habaye jenoside yakorewe Abatutsi, abaturage bakarindagira ntibashobora kumenya ibyo ari byo. Noneho bakongera bati abaturage bose barangana bagomba gufatwa kimwe, mu kandi kanya ugashyiraho farge ngo irafasha abanaba abandi ntibafasha. Ibyo bintu rero nk'ibyo ngibyo byose numva ko bigamije ineza ya bene gihugu, ni ukubashyamiranya nk'uko babivuga. General BM Emmanuel Habyarimana, dushimira yuko wafashe uyu mwanya ukatubwira icyo utekereza, ukatubwira icyo uzi kuri iriya ngingo uyu munsi twaganiriyeho ijyanye no kureba impamvu n'ingaruka z'intambara yiswe iy'Ukwakira 1990, kuko yatangiye muri uko kwezi ku itariki ya mbere. Mbwira n'abadukurikiye yuko uwashaka gutanga ibitekerezo ku kiganiro nk'iki rwose yabagize neza asangije ibitekerezo bye abadukurikira, ndetse nk'uko nabisobanuye twari twifuje ndetse no kuganira n'abari ku butegetsi, kuko nibo bari no mu batangije iriya ntambara, bafite impamvu basobanuye abantu bose bazi. Ariko mwumvise ko umutumirwa wacu yanavuze ko hari n'izindi mpamvu umuntu aba akwiye gucukumbura akamenya, yazisobanuye, uwagira icyo azivugaho, uwaba azibona nkawe, uwashaka kumwuzuza, uwashaka kumuvuguruza, yaza akabisangiza abantu kugira ngo abadukurikiye bagire icyo bavanamo. Wakoze cyane rero kuri uyu mwanya waduhaye General BM Emmanuel Habyarimana. Nawe urakoze, gusa niba hari isegonda imwe, yego, nagira ngo ari ikintu ngira ngo mvuge gito kijya, ubwo turi muri periode yo kwibuka jenoside, ndavuga irimbura abanyarwanda, nagira ngo
hari ibintu usigaye numva muri iyi minsi bavuga jenoside yakorewe abatutsi, jenoside yakorewe abahutu, jenoside yemejwe na Loni, itaremezwa na Loni. Ndagira ngo mbwire abanyarwanda ko ikibazo cya jenoside ari ikibazo kireba abanyarwanda nk'igihugu kigenga souverain. Abanyarwanda nk'abantu b'igihugu bigenga souverain nibo bazemeza, nibo babonye ibyabaye mu Rwanda, nibo babizi, bivanemo ikibazo cya Loni. Kuko Loni ni organisation internationale yashyizweho n'ibihugu by'ibihangange, ikora mu nyungu z'ibyo bihugu. Ntabwo rari izaza kwemeza ibyabereye mu Rwanda irimbura abanyarwanda. Abantu babyibwira gutyo ngo byemejwe na Loni, ngo ntabwo ari ihame. Loni ntabwo yemeza ibintu ngo bibe amahame. Amahame ibintu byemezwa na bene igihugu, bakabitorera, hakaba amatora, bakabyemeza. Nibyo nagira ngo mvuge. Byaba bidashoboka bagategereza kugeza igihe bazabyemeza ku giti cyabo. Icyo nicyo cya mbere navuga. Ukiri kuri icyo ngicyo se ko ari ikintu gifite uburemere, ukiri muri buriya butegetsi mufite ibyo mwumvikanye ukaba ubona bitandukanye n'iby'uyu munsi? Nibyo nkirimo, twemeje ko ibyabaye mu Rwanda ari irimbura abanyarwanda, ko ari jenoside Rwanda, kuva kugeza igihe navireyo mu 2003 niko byitwaga. Hanyuma rero nyuma nza kumva ngo barabihinduye, ngo babigira jenoside ngo yakorewe abatutsi. Abatutsi simpakana ko bishwe, kandi simpakana ko bishwe kubera ko ari abatutsi, nk'uko n'abahutu benshi cyane nabo ibihumbi n'ibihumbi nabo bishwe kubera ko ari abahutu. Ariko impamvu bicwagamo zose ni zimwe, kandi babicaga nk'abene igihugu. Cyo bituma ngiye mvuga ko ari irimbura abanyarwanda, ari nako twari twarabyemeje kuko nari na depite, tukabyemeza muri Assemblée nationale. Sinzi rero babihindura niba byari. Ariko General BM Emmanuel Habyarimana icyo gihe ntabwo mwavugaga ko ari irimbura abanyarwanda, mwavugaga ko ari itsembatsemba n'itsembabwoko. Ni kimwe kuvuga itsembatsemba n'itsembabwoko. Gutsemba se no kugira gute? Gutsemba no kurimbura, ahubwo ubanza byo bikaze kurusha kurimbura. Donc urumva rero unyemerere bafashe ijambo rimwe, ariko ikiri cyo nuko mu Gifaransa yari jenoside Rwanda. Hari ikindi cya kabiri wari ugiye kuvuga mbere yuko dusoza? Kandi gato nari ngiye kuvuga nuko abantu bakomeje. Ejo numvishe ikiganiro abantu bari kuvuga ngo Perezida Kagame, nkabwira abanyarwanda yuko Paul Kagame ari umuntu nk'abandi, umuntu umwe afite amakosa yakoze nk'abandi n'ayakora nk'abandi, ariko igikomeye ni iriya sisitemu yagiyeho ikajyaho ishingiye ku bitekerezo bya bampatse ibihugu. Niyo rero igomba guhinduka. Ntabwo Kagame anavuyeho, n'ubu bamaze iminsi bava ngo ntibamubona, ariko ibi bikorerwa abanyarwanda ntibivaho. Nagira rero nabyo nkangurira abanyarwanda kubyumva neza, bagashishoza, bakumva ko Kagame ni umuntu umwe, ni perezida, nibyo, ni umuntu udasanzwe, ariko ni umuntu umwe, ntabwo ari we rero sisitemu ishingiye ku bintu ishingiye kuri aya mateka nakomeje gusobanura, niyo igomba guhinduka. Naho Kagame wenyine gusa nta icyo byaba bitumariye. Ndumva rero ibindi twazabikomeza nk'uko babivugaga mu minsi iri imbere, kuko ni byinshi kandi bikomeye. Urakoze cyane, kubera ko hari ibintu nyine ukomojeho bijyanye na jenoside no muri iyi minsi, kuko usanga abantu babigarukaho, babivuga uko babyumva. Ni ikintu gifite uburemere bunini cyane, ku buryo ndetse no mu mategeko hari igihe hari abakurikiranwa kubera ko babivuze uko bitanditse muri ayo mategeko. Ngira ngo rwose abantu badukurikiye babyumve neza, tuzaha ijambo abanyarwanda bashaka kugira icyo babivugaho, babivugeho. Hari ibyo Loni, hari ibyo nk'uko wabisobanuraga ukiri no mu butegetsi mwumvikanyeho, abagiye bagerageza guhindura ijambo barikoresha ukundi bafite impamvu, nabo tuzabahamagara basobanurire abanyarwanda, ariko byose bikorwe mu mutuzo, twizera ko buri wese ugira icyo abivugaho abivugana ubwo bushake bwo kugira ngo avuge icyo atekereza, ariko byo tukizera ko nta wahaguruka ngo abivuge agamije impamvu zaba zitaganisha heza. Rwose icyo kintu cyumvikane neza, tuzakomeza kuganira n'abantu banyuranye bavuga icyo batekereza, twizera ko
abanyarwanda bafite inyota yo kugira ngo bazagire igihugu bumva bisangamo banabanyemo neza kurushaho. Ubwo rero ubutaha rwose tuzakomereza kuri ziriya ngingo. Dushimire cyane n'abakora iki kiganiro, naho ubutaha, ibihe byiza kuri mwese.